Muryango w'ubu ubaye umuryango uryarya, unyemeza ibyiza kandi umbyinira umubyimba ku mutima, nagutakambira ukanyita dayimoni nk'aho ndi indaya. None ngo umuryango wuhe? Umuryango utakambira bakakwita dayimoni nk'aho uri indaya sha. None ngo wizeye ngo imiryango. Ese miryango iryaryata iryana nawe se, umuryango utifuza ko waramuka ngo utere imbere, wagira ngo uteye imbere akiyambaza abakurambere ngo bagukure ku iterambere, aguhoze ku rutoto. None ngo imiryango. Twe twizere iyi miryango, ndabona tutazi iyo tuva n'iyo tugana, dusa nk'abayobye kubera ino miryango. Abenshi ngo twiringiye imiryango kugira ngo iturengere. Naragenze narabonye, ibyo nabonye narabibonye, ibyo nabonye kuri uyu muryango, umuryango ni umuryango, umuryango urutwa n'inshuti. Kandi muhuje ngo irasosha, inshuti ikamurusha ubucuti. Nta bushuti, nta bushuti kuri uyu muryango, iby'umuryango ngewe biranshaka. Miryango iryaryata iryana, izakurya ikwereke ko ikwerekeje imbere. Njye nzaba ndora iby'iyo miryango iryana iryaryata, ngaho intambara n'umwiryane, ubugome ndengakamere, iyo ni imiryango. None ngo imiryango. Imiryango twizera sinzigana, sinzi n'ahiga, yewe ino miryango. Iby'umuryango nabiburiye future, iby'umuryango nabiburiye icyerekezo, nabuze aho umuryango nawushyira, none ngo umuryango. Wikizere umuryango boss wanjye, wikizere umuryango kuko iby'uno muryango byabaye ibyo kuryaryana ndetse n'uburyarya buryana. Ni uburyarya buryana rwose, kandi ni umuryango uryarya, uryana, uryarya, none ngo umuryango. Umuryango. Harya ngo uwiringiye imiryango y'ubu ameze nk'uwataye ubuyobe. Si njye, si wowe, kandi twese dufite imiryango. Rwose imiryango y'ubu irutwa n'inshuti mudafite icyo muhuriyeho, byitwa ngo ufite ngo imiryango. Umuryango, yewe umuryango urancanga. Umuryango. Nzaba ndora iby'uno muryango, by'uyu muryango ngewe mbirora kenshi bikanjabuka, nabirora kenshi bikambabaza, maze imitima yanjye igahorana intimba, amaganya akanyica kubera umuryango. Ni benshi cyane baheze inyuma bari biteze ngo iyo miryango ngo izabazamura. Iyo miryango. Disi se baragukunze uwo muryango baragira ngo n'utwo ufite maze ngo utubahondeho, maze numara kuba ruhondo baze baguhondahonde bakwite imbwa rubebe kandi warahoze uri umugabo. Ngaho tekereza kuzaba umugabo, kuzaba imbwa kandi wari umugabo. None ngo imiryango. Nzaba ndora iby'uno muryango. Rwose nawe uzarebe iyo utewe se iyo uteye ugaterwa ugutabara ninde se? Si iyo nshuti mudahuje iryo raso ikakubera inshuti iruta umuryango. None ngo umuryango sha. Nabibonye kenshi iyo utewe ugutabara ninde se? Iyo nshuti mudahuje iryo raso rwose niyo igutabara. None ngo umuryango. Aha nzaba ndora iby'uno muryango rwose. Nzaba ndora iby'uno muryango. Umuryango w'ubu wujuje umwiryane, urwango rw'inzamuruzo, bakakuvugiriza induru nawe ngo ufite imiryango. Ese ntushona? Ntushona ngo urebe ngo iyo miryango yirirwa ikuvugiriza induru, ngaho mu mpande, ngaho mu bavandimwe, mu nshuti, birirwe rwose bagutaranga, none ngo nawe ngo ufite ngo imiryango. Imiryango y'ubu. Niba udashona baragushonashona, bazakurya iyo mitsi maze bagutsimure usigare uri ibitsusu bitagira imizi. None ngo imiryango. Uhagaze nimba ufite iyo miryango, ngaho irebe ko ku giti cyawe, ngaho urebe urwo rukundo bakwereka, urebe nimba ari urw'umuryango. None ngo umuryango. Umuryango. Imiryango. Njyewe imiryango yaranshobeye, imiryango yaranshobeye, nashobeye banyita nta mushobora udashobotse kubera gushoborwa n'iyo miryango iryana iryaryana. None ngo imiryango, iyo miryango y'ubu bamwe ibateye ibikomere, bakomereka ku mitima, intimba ikabanimbanimba, bakanihira ubuhinira kubera ibigume by'iyo miryango. None ngo imiryango yo rwose rwose rwose, niba warakoze igenzura, uzagerageze rwose urebe iyo miryango. Bashaka kukugira umucakara wabo, bakubandabande, ntibamenye se ko disi umuntu ari nk'undi. Sinzi iyo bigana, njye mbirora kenshi bikambabaza. None ngo imiryango, birora kenshi bikambabaza, bigatuma umutima wanjye ushyanga, maze wagira ngo ishyari, ngo dore ngo gafite ngo ishyari. Iryo shyari se urikura hehe se ho batuma ugira umutima mubi? None ngo kabaye ishyari. None ngo imiryango sha! Reka shumi yanjye bakugire nyakarore, ariko icyo nzi cyo Karore azaguhorera. Wishavuzwa n'iyo miryango ikweretse ko muri kumwe. None ngo imiryango, icyo maze kubona cyo, imiryango y'ubu twabaye ba nyakamwe kandi twari dufite imiryango. Ngiye by'imiryango rwose biranjabuka rwose. Miryango buri wese akurura yishyira kugira ngo ashyikirane ubukire, ahorane umunezero, yitwe Cyizere na Munezero, umunezeze. None ku muryango sha, umuryango, none ngo umuryango sha, uguha uburozi uve ku isi akuvane mu muryango. None ngo umuryango aha! Maze iyo wizeye Imana yaguteraho ibitero, akabona ntuva ku izima, agatangira kuguteranya n'inshuti. Nguriya ni umurozi, nguriya ngo ni iki se, nguriya ni umurozi rwose, ngo aratuzengereje, ngo none uwo ni umuryango rwose. Ubu sinari nzi ko umubyeyi yihakana umwana, umwana akihakana nyina. Ubwo umuryango uri hehe? Njye mba mbona isi irimbuka. Harya ngo ururi kumwe ruri ku muhigi. Gusa nukora ikosa ukibura wowe ubwawe, ntaho uzagusiga. None ngo umuryango, wagira ngo ukoze ngo utikoresheje, ngo ufite ngo iyo miryango, kandi imihanda inyerera, inshuti n'abavandimwe birirwa basebanya, aribo bakazamuranye, none nibo banzi babo ba mbere. Njye nzaba ndora nubwo natuye Indorwa, ndora kari Murore kwa Nyirabarore. None ngo imiryango, nzaba ndora rwose, kandi nzaba ndora kari Murore kazanywe n'iyo miryango. Maze disi nkunda iyo uteye imbere sha. Uzi iyo miryango yakwangaga baza bakwishyira ngo uzi uburyo ngo twagusengeye utere imbere kandi ukiri mu bukene, ninde wigeraga kwikoza se? Birirwaga bagutaranga, bakunda ibintu kurusha abantu, ngo ni imiryango. Nzaba ndora iyo miryango y'ubu, nzaba ndora iyo miryango y'ubu rwose, iyo miryango y'ubu niko. Umuryango w'ubu ubaye umuryango uryana unyemeza ibyiza kandi ungirira umubyimba ku mutima, nagutakambira ukanyita dayimoni nkaho ndi indaya. None ngo umuryango w'ubu, umuryango utakambira bakakwita dayimoni nkaho uri indaya sha. None ngo wizera imiryango. Ese miryango iryaryata iryana nawe se, umuryango utifuza ko waramuka utera imbere, wagira ngo uteye imbere, akiyambaza abakurambere ngo bagukure ku iterambere, baguhoze ku rututu. None imiryango, twe twizere iyi miryango, ndabona tutazi iyo tuva n'iyo tugana, dusa nk'abayobye kubera ino miryango. Abenshi ngo twiringira imiryango kugira ngo iturengere. Naragenze narabonye, ibyo nabonye narabibonye, ibyo nabonye kuri uyu muryango. Umuryango ni umuryango, umuryango urutwa n'inshuti, kandi muhuje ngo irasosha, inshuti ikamurusha ubucuti. Nta bucuti kuri uyu muryango, iby'umuryango njyewe biranshaka. Miryango iryaryata iryana izagurya ikwereke ikwerekeje imbere. Njye nzaba ndora iby'iyo miryango iryana iryaryata, ngaho intambara n'umwiryane, ubugome ndengakamere, iyo ni imiryango. None ngo imiryango twizera sinzi iyo igana, sinzi n'aho iva, yewe ino miryango, iby'umuryango nabiburiye.